Reka nizere ko mumeze neza cyane mwebwe mudukurikirana hano kuri Bikorwa Official. Reka twizere ko weekend iri kubagendekera neza nkuko mubyifuza ikaze. Nkuko bisanzwe bigenda mu mpera za buri cyumweru, tubategurira cyangwa se tukanabagezaho urutonde rw'indirimbo nshya z'abahanzi barimo abamaze kugera ku rwego rukomeye ndetse n'abakizamuka. Ikigamijwe ni ugutanga umusanzu mu iterambere ry'umuziki no gufasha abadukurikira kuruhuka no kunogerwa n'impera z'icyumweru. Kuri iyi nshuro abahanzi batandukanye bakoze mu nganzo batanga ibihangano bishya. Nk'uko bisanzwe twabahitiyemo indirimbo nshya z'abahanzi bo hanze y'u Rwanda, yaba muri Afurika no hanze yayo, bakoze mu nganzo nyine. Ni indirimbo zigaragara ku musozo w'iyi nkuru nyine nk'uko tugiye kubibanyuriramo. Haraza indirimbo ya The Ben yitwa Print. The Ben yashyize hanze indirimbo mu gihe ateganya igitaramo ku itariki ya mbere Mutarama 2025 muri BK Arena, aho ateganya kumurikira albumu ye ya gatatu. Hakaza indirimbo yitwa I Love You Too Much y'umuhanzi witwa Josh Mboni. Josh Mboni ni indirimbo nshya y'umuhanzi Josh Mboni ivuga ku musore wagiye ku rugamba agasiga umukunzi we, ariko akajya amuhoza ku mutima umunsi ku wundi ndetse anamwizeza kuzatabaruka amahoro. Tudatinze rero turajya ku ndirimbo ya gatatu yitwa Energy Father y'uwitwa Gabiro Gitari ari kumwe na Logic Hit It. Ni indirimbo nshya y'umuhanzi Gabiro Gitari. Iyi ndirimbo yayihimbye ashaka gushimira Imana imuba hafi umunsi ku wundi. Hakaza indirimbo Ocean y'uwitwa Yago Pondat, umunyamakuru twemera turi benshi, ari kumwe na Pasi Kizito. Ocean ni indirimbo nshya y'abahanzi Yago Pondat nyine n'uwitwa Pasi Kizito usigaye wiyita Kipa. Iyi ndirimbo igaragaza umukobwa watwaye uruhu n'uruhande umusore bakundana. Hakaza indirimbo Ibuye y'uwitwa ya korari Umuseke. Kubakunda kuramya no guhimbaza, Ibuye ni indirimbo ikoze mu buryo bwa live record, iri kuri albumu nshya ya kane nyuma y'iyi korari. Iyi ndirimbo ivuga cyane kuri Yesu, aho yibutsa ko ibyiringiro by'abizera biri muri Kristo wenyine wapfuye akazuka. Rero hakaza indi ndirimbo yitwa Byeri y'uwitwa Kina Beat. Ni indirimbo nshya ya Kina Beat yashyize hanze yise Byeri, iri kuri albumu ye aheruka gushyira hanze yise Trust Me. Ni indirimbo igaragaza ukuntu inzoga umuntu azinywa agasigara nta n'umwe umwumva, ndetse akenshi bamwe bakamwibazaho. Hakaza indirimbo yitwa Payina y'umuhanzi Cox. Ni indirimbo nshya y'umuhanzi Cox uri mu bari kuzamuka muri iki gihe. Ni indirimbo y'urukundo mu buryo bw'amajwi. Iyi ndirimbo yakozwe na Element mu gihe amashusho yakozwe na The West. Hakaza indirimbo yiswe This Is Love ya Diana. Hakaza indirimbo yitwa Location y'umuhanzi Yugi. Ni indirimbo nshya y'umuhanzi Yugi, umukaraza usanzwe uri umwarimu mu ishuri ry'umuziki ry'u Rwanda. Uyu muhanzi muri iyi ndirimbo abavuga imyato umukobwa yihebeye. Hari indirimbo nyinshi, hari yitwa Blow ya Janavalo,
hakaza indirimbo yitwa Budasa ya Beata, hakaza indirimbo Marvin Trapper yashyize hanze, so n'izindi zitandukanye, harimo indirimbo nshya yitwa Leila, hakaza indirimbo zo hanze yitwa Push to Start ya Taylor. Indirimbo rero zasohotse nshyashya zarizo nizo twabateguriye mwaba muri kumva muri kano ka weekend turi gusoza. So ngayo nguko rero tubashimiye ko mwabanye natwe, dukunda ko mukunda ibiganiro byacu nk'ibisanzwe, ni kuri Bikorwa Official, naho butaha.